Like I say, bro, navukiye muri Congo, and then navuye Congo fise imyaka ibiri, then nkurira United States. N'uyu munsi ndacyaba United States. Umaze igihe kingana iki? Ah, bro, imyaka myinshi tu, bro, niyo nibuka tu. Myinshi tu. Ubwo ni ingahe? Let me see, bro, maybe 15, 16, bro. Uba muri Leta njyewe kuko nza ngemba Kansas. Mississippi. Ndi umunyamerika nanjye ariko ubu tuvugana ama American ariko ntabwo nagiye kubera impamvu zitandukanye because we are refugee from DRC, we are refugee from Congo. Bo nkuko yakayava kubatacyongereza ama kwatu barumva yakivye mu ravuga ariko ambaze nyine hamwe state ya yakaraza cyongereza bro. I don't know English except that I try. Boringo abayikurikirana na shajaka uri kundistabinga cyane n'ikibazo kiri n'ikibazo ufite abazungu n'abirabura babanye gute ujya kumubaza behind ukamubaze wabayarabije nyine umubaze asimu ngagira ukumbaye kandi uri umuturage wa Kansas ese menya bereka kandi gusa Ese waba hari icyo wifuza kugura kuri restaurant ukunda ku isoko se cyangwa se ibindi bitandukanye ifashishije application ya Pozo Delivery turakugezaho ibyo wifuza uko ubyifuza. Ready now my people out there ya yele mkombi ya God Bad Boy Shata Kula Believer Champion Mosa Konkala Furry the teacher, the preacher, conductor, vibrator, Mr. Dreams, the top baddest, the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy. I live the life I love and I love the life I live. The top shata number one yaka mwana na sepedi penza, the top shata Vince, the top shata Asia. Number one dede, ndahera kuri yaka, yaka anda kwa chile kuri yako TV show. Na sepeli penza pona motema na ngai eloko nyoso bolingi bo yako muna bo yako talabiso siko na superstar film. Superstar film for this one, yeah. Yaka ibyo bisobanuye iki mu Kinyarwanda? Kugira ngo abantu badukurike bete bamenye ibyo uvuze. Numvishemo ngo superstar for this one. Superstar ni film nshyashya. Director ni Gatarina. Ni projet byinshi. Ni twabuza tuzaza turebe nawe se muzabire iki. Vese nenda kwakiye kuri Good Vision. Urakoze cyane bro. Mburi ubuzima bwawe tunavuge byinshi mu byukora Asia nawe tuguhaye ikaze kuri Good Vision. Eh murakoze cyane. Okay. Na turamwakira cyane mu Rwanda ni cyagera aje none aha. Arambwiye mutegure script ashaka gukorana natwe yakunda uburyo dukwatingamo akaba yari manager wa nyakwigenda Kacaman kakana kapfuye kitabye Imana yari manager yase yambwiye ko yamenye kuri interview nakoze ndi kuvuga kuri karakana nagakundaga kijaranye ndikira turavugana ansaba ko naza tuzakorana filime kwa kuno akunda uburyo dukora hamwe na yaka nyine abamukunda nyine uburyo yanayenda byumva negura filme urumva ni kuri pressure cyane n'umunsi nibwo yahageze rero turi nawe afite shooting mu kanya tujye kumaze free filme ariko iyi weekend irarangira nayo yarangiye kwa gatanu twarangije editing ni filme irangira na gari seri ishobora kuzakomeza wenda simbizi ko ni filme ishobora gukomereza muri Amerika imeze nka true story n'ubundi iri gukinamo njye Asia ubuzima bwanjye real life nyine kwa kuno ariko mwongiramo akandi kantu gato ko kuno abastari biyemera bica gahunda z'abantu nawe rero arakina uku nyine uko yaje biki nimeze nka true story kuno ariko tukongiyemo ikintu kirimo unyamuga kujya story ryohe ni filme nziza cyane nakakinamo uko nyine kumwe mu muzi tu Vince nawe rero ndagira ngo utwibwire Asia hari ibyo avuze ndetse yavuga no kumushinga mufitanye ndagira ngo wibwire abanyarwanda badukurikiye aravuze ko wabayeho manager wa Kacaman uyu munsi Kacaman ntabwo akiriho reka tumwifurize uruko ridashira ndagira ngo nawe wongere utwibwire kuri ku mazina ye ndetse n'ibindi bitandukanye bro first of all let me say thank you bro
It's a big day for sure. Mm-hmm. Long story short, I joined the event. Then, of course, I was in Congo. Then, from Congo, I was in the United States. No, we know. No, state is called Tennessee. Na wali kure cyane na capiro niko no vuga to amen umuntu wumva accent yawe arumvamo accent y'abanyamerika ariko akanumvamo accent y'abarundi wavukiye he wakuriye he bo akase bro navukiye muri Congo kandi navuye Congo ufise imyaka 2 nde muri United States n'uyu munsi ndashaba United States umaze igihe kingana iki ah bro imyaka myinshi tu bro yo nibuka tu myinshi tu ubwo ni ngingahe Let me see, bro. Maybe 15, 16, bro. Oba muri tangewe kuko nza ngemba Kansas, Mississippi. Yagenda wa Kansas. Eh nge ndu munyamerika nange ariko ubu tuvugana ama America ariko ntabwo nagiye kubera impamvu zitandukanye. Because we are refugee from DRC, we are refugee from Congo. Bo nkuko yakayaba kubataje cyongereza mu kwatu barumva yakivye mu ravuga ariko ambaze nyine amwe state ya yakaraze cyongereza bro I don't know English except that I try yeah bo state twa Tennessee ama capital city of Nashville niko tuyita ari ya Hey, what Tennessee. Because kubera impamvu za ngavuga neza nyine vuga mu cyongereza because what so because kubera nyine impamvu za indiscipline indiscipline there is the reason why I'm not in USA ngamubaze leta bamo mu cyongereza twumve Which country in America? Tennis. Can you have the questions? Which country? Yakayibera tenese nubundi wabimenye neza sibo. Yose nagerageje ariko. Asinga te try. Reka twikomereze nubundi wabimenye ko abatenese nawe ba Kansas. Ubu nguru umuturage wa Kansas wowe. Ubu ari America. Kansas bizizi bikutayogeye. Mississippi. Oya ari bindaje bango ande medical check no gita. Uri medical check. Integration organization for migration. Wife. Okay, go ahead. Thanks. Would you say? Let's have a look. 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 Let's Kansas City. Are you clear? Thank you, bro. You can see before now we can see how happy we are.
basically you know, they know if you're not a kora bro. But if you say man, and especially when it comes to Yaka and Sister, no, ah, bro, that's you call anybody shakuma salute. Yeah. By the way, since I'm a long time in a game, bro, I'm sure you cannot lie. Basically, you know, as if you're going to be one of the industry of film, you know, I've got to. For sure. What film are you going to be a superstar? Of course, you know, when I was going to buy him, bro, I don't care. Of course, I'm going to be a superstar, but at the same time, when it comes to superstar, hari ibintu sometimes nyine bakora ugasanga akora uvuga kutrisha ikintu ugasanga nyine bakora we wanatekereje neza wa star there is no the movie is called superstar wa superstar turaba star niyo mpamvu filme twahise superstar turaba star niyo mpamvu yatekereje kuko iyo ari United States baratureba uburyo tumu ariko nyine mvuze nko kuri no story gatoya ino superstar idahana yikuye ide ahana no no wait wait ahantu hana ku inspiration ya superstar uyu musore yaje kundeba ageze mu Rwanda ahageze nari bize cyane nanga kuboneka ndabura turaburana nyine nka mu gahunda nka yica arangije rigendera bivamo nyine rigendera no murano ndi muntu nahuye na yakakaramu wari umuraje gushaka nyamara kubura murano ndi musore arambira asi nagwaye umuntu yajeje kugushaka amanimero ze ugu mu mwicira gahunda kandi ndabyuka ko ari gena mvuga ngo noneho mama saha biri nkajya mu bindi bintu ndigende oya nkabyo hari nige nabikoga mbishaka basi ubwo singara abantu atesha umutwe ko akunda umuntu gute none impamvu nari nabikoze yarambwiye bwa mbere yarampamagaye ngo ndamwandikukiwe ntabwo ndi Kigali ngo nase nafata indege nkaza kukureba ndaba ngo uno mwiyemeze isi iri kuba ngo afata indege wowe umunsi nyine numva nimuciye amazi ndavuga nta nubwo nawe yaguze kumumbariza n'indirimbo yanjye yarayibonye nduva numwiyemeze ndavuga noneho binci intege nyine twayajya mbwira gahunda ze nga nzice asubira wabiva hari igende isubira ajya Tanzania. Ese je Tanzania gukorana na abandi batari ba. Mujyariyo nibwo undi muntu ari amuhaye connection yange yambwiye ngo akasi kucyo suzugura. Umuntu aje gushaka amazi igihe cyose ajeje kureba wowe uramunyine uragumijira muzungereza asubiyeyo. Bo bari basi uzamuvugisha. Yanda bishano mva ndababaye. Ntekereza ukuntu umuntu aje kunshaka hagashira 2 weeks ari kumiga. Yarambuze ndabona nanjye ni unprofessional nyine kuko udatekereza umuntu icyagushakaho wenda afite akamaro kuri wowe ntabwo nzi impamvu ndamwandikira mwandikiye nyine turavugana musaba imbabazi I'm sorry urumva ariko ni kwa kundi kuba kutari professional niko nabyita ariko nyine ibintu ni ubuzima bw'abastari babaho nyine ariko ubwo mubona nyimbona noneho no kuri ano ntambwira noneho nanditse nagiye gushaka nari nakoze izindi projet uyu ni umunyamerika uri umunyarwanda mukorani niwe mwapanze jizanye you have to work okay thank you thank you hama tuwa warambwiye noneho ndashaka nkorere story ahubwo muzamukaze filime dukore story nziza nyine dute dutanya tuyikore ko nari mfite projet yo gukorana nawe nyine nubwo bitakunze ko tutubona noneho nkanjye nk'umuhanzi nese mvuga mukorane kandi mushyiremo amafaranga menshi umunyarwandakazi n'umunyamerika kuba ukwicara kandi mushyiremo amafaranga menshi ntabazi ikintu natwe mushatse aho yamugeza ariko kwa kundi gusuzugura ikintu kugira iki ubuzima bw'abastari niko nahise nkora story nziza cyane imeze gutya wewe niwe mufite amafaranga twebwe turahe yakaze ako mwama ibiki yakakwari ubuzima bw'abayiki sinzi ikintu ariko nuko twabigenje ariko nasenekeza iyo story noneho atambwira noneho simpari byo organize ushaka uburyo ubikoramo urumva nta nubwo nari ariko none ndavuga none nanjye nk'umuntu ntari wa nyine wambuze igihe kingana gutyo none atanahari reka mwizere dukora iyo projet ndemera bikora umva ndabanza turatangira gushutinga ataranaza kuko njye mfite voyage ninjoro kandi yagumye nawe yarafite yageze hano none kandi tugomba gukora ibyo bintu byose bikarangira hari sene z'abandi twabaje gukora tujye no musi tujye gukora ibyiwe
nase mfata filme ndavuga ko nimba kanze nkore filme iri itandukanye nizo nsanzwe nkora mfata ba cameraman beza ba bora shingiro n'umuntu usanzwe ukora statement uramuzi n'umustar n'umuntu ukora kwishusho nyine rya danger mfata ba editor bitwa ba cedro mfata nyine abantu nzi mu buhanga ndabiyegeza mu muze dukore no projet y'umuntu byibuze umwana namutesheje abone ko namukore ikintu kizima nuko mfata ba yakabantu bose nyine dukore ikintu ndabizi ko nubundi amaherezo nuko usanga wa muntu wimaga gaciro cyangwa cyabyo bintu bwo ndabishuka ufite n'inyungu nta wamenye yarumva umuntu wafashe umwanya we kagushaka akakwandikira akaza mu Rwanda aje kukureba ndabura ndabura ndi muzindi gahunda ndabura nta n'ikintu kifatika cyambujije ariko I'm sorry ko dukwanje ngo yaje twaraniyunze hanyuma wavuye muri America uje kureba Asia nibyo koko niyo project nicyo kintu cyo kikuzanye. Of course, bro. Kirimo mubyanzanye uko nkora is like this ndandika down ama kuri papuro kumva amazi nka kubita tick ibintu byose maze gukora kumva so mubyanzanye of course byari mugira ngo mbonane na what because it's not today you know plans for a long time the time to nakwandika kuri Instagram ha it's been a while bro so from the time plans well maybe ndagucheko by the way ntabwo byakunze long time so but nzuri sherafanikisha yes na panze kuza kumuona sister tukorana nawe kin big stuff or big thing and then izi ni gahunda zanzanye kanakatu shavana kuri TV ya uza kusubirayo utamubonye nta gahinda wajyanye usubiye utamubonye bro actually big bro shakwi Eric twazanye that time two times I want to jump into confession. Every time I'm going to be spending it to, you know, stuff like that, which is I didn't mind. Sometimes you have to be patient, bro. So of course now I until swear that Islam with Tanzania, I was thinking about why she's not professional. But God forgive me, I'm about it too, because I'm taking it on now. So now I'm happy to see you for the first time, to see her too for the first time, to see everybody. So it's a blessing, bro. N'ubwambere muhuye. First time, ni jambere. Nuko ngo nawe wabonye umuntu. No, niwe mbonye. Kandi kuri project ntamuzi. For sure. Yes, tuvugana kuri phone tudiringa ariko byose ni nk'ikintu bikiru niciye cyuko namu na yambuze. Ariko birumva nyine urumva ntagura ari muzi nkumva hari njye abantu bugwamagaye ndari kugutesha umutwe cyangwa ari fite izindi gahunda gushakaho. Ako nahise mbona ari serious ndavuga no muntu shukora ari serious nkaba naramunice gahunda ya Vince ndaje ngo tubwire filme kuki ari cyo kintu wumva washoramo cyangwa wakorana na Asia ah bo of course niyo mpano of course niyo mpano Asia sounds of our face ukumva I mean that's even in privacy if you're the musical the most Asia she's a filmmaker actor. So I feel like you know to get wins that things gonna be more easy for me and her. Get and go to quick you know no co bro. Yes. If you're byose mwamaze kubyumva ko filme yitwa Superstar ubwo ni nkuru mpamo ni nkuru mpamo y'ibyabaye hagati ya Asia ndetse na Vince kuko yavuye muri America aje kumureba ageze ntaramubura biza kurangira Asia yavuze ati reka tubyaze umusaruro bino bintu byabaye. Asia filme izagitambuka hehe wavuze ko ari filme irangira. Izarangira ryari mura shooting bizarangira ryari no birarangira no munsi ko shooting ya nyuma turarangiza uyu munsi rero aho izaca ni projet Vince niwe yama yakazi ni ugomba kumenya aho byose bigomba guca yego izajya itambuka he Vince bo for now bro niko nda connection cause I've projects za kuri WhatsApp TV take it to me 14 ndafise n'izo cyo kuri East Africa take it to me 12 and then so this one is going to be a little bit different so shakui Netflix against the United States and so trying to connect of course it's pricey bro but I'll try the best as I can to work with shakui Netflix because everything is possible bro as I'm pretty quite a whole one that can film shakui Netflix which is international that's why I use Netflix yeah. So it's going to be big for sure bro. Kuba ugiye kwinyuza kuri Netflix hopefully byumwe hariko ikabirimo abakinnyi b'abanyarwanda nka yakana Asia bamaze kumenyekana cyane muri sinema wumva hari cyo bizakumarira bo kinini bro cuz I wanna Asia yamfashije nanze basically tuko turafashanya tu so none ice ku Netflix of course that's it's big bro is it you see worldwide so bakaba kama na Asia no problem tuzakora kazi ko ako yaka ngiye kugusaba ko ugomba kuguma mu kiganiro kikarinda kirangiye utongiye kugenda araza kukuremera ndaza kugusabira kuremera akuremera kano eh
wewe iyi superstar iyi film superstar tugomba kuyikora neza iyo ndi kumwe na Sia turashootinga neza fresh wewe n'ikibazo icyambere n'amafaranga gusa niba ufite amadolari nta problem tunagukinira superstar iraryo turayiryoshe ebevens murashaka kwibaza ngo kuki utagiye mu Burundi mu Burundi gushaka y'abakinnyi bari abora barahari bakamirabandi barahari twagomba kujya mu Burundi bipfa kubera ko nani mfite umwanya muto umva mfite izindi projet ngomba gukora noneho ikindi twari tujye kugenda batubwira ko kujya muri lockdown ari iminsi ine kandi nta mwanya mfite yashaka ko njya gukora i Burundi tugakorana n'abakinnyi baho tukagakora tugakora no mu Rwanda na bayaka n'abandi hama nyine biranga kubera ikibazo cya lockdown i Burundi birakomeye kujya muri lockdown iminsi ine mugira kago mu proposal kagomba kuzina hanyuma ibyo ari byose abarundi ubwo barabyumva filime nisohoka bumvise impamvu wenda mutigize mujya gukinira mu Burundi ni ikibazo cyako wenge we na Sia turayiryoshye ntugire problem waduha amadolari turayiryoshye ariko urumva umeze gute bakumere urumva umeze gute mu mubiri uri urishimye una fly sana kujya ku mafaranga una fly sana cyangwa wese amafaranga ndafranga ko ari watwese nako ura yangase ndo yanga mafi sibaya twabireba yeka una fly sana au antuka vraiment mina fly sana ariko dufite ikibazo cy'amafaranga turakinnya mu Rwanda we don't have money none ushaka kujyana muri Amerika twarize ariko twabuze amafaranga so twarize twabuze akazi mwarize wiza ngaya yaka wiza oya wiza amashuri angahe wiza amashuri angahe muhe mikoro iyi momenti wiza ngaya na primary school ibaze muri secondary school inde kaminuza garetse muri kaminuza wize muri university UTB YouTube se ni kaminuza. YouTube. YouTube. YouTube ni kaminuza. Ngari YouTube is not university. YouTube. Ese YouTube. YouTube. YouTube is not university. So what is it? University ubukerarugendo. So what is it? If it is not YouTube we don't know. Ni igiki tugo YouTube ni igiki? Ni igiki YouTube gusa. YouTube ni igiki ni igiki? Ngari umuntu. YouTube ni umuntu. Ni umva hari YouTube. YouTube. What? Pronounce neza YouTube. Promesse se yutia. Vese no rubwambe bonyaka yumyu. Ega wese gato. Yagwe ngo yize muri YouTube. Eh, naze muri YouTube. Naima yo YouTube uvuga ni iki wowe? YouTube se ni cyari kwango nize. Akize uzi muri Google. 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 Wize mitse muri Google. Muri koko wize mi? Nize no muri TikTok. Ya tsoke tsoke TikTok. Wize mi chise. Yega. Ndagenda saba bakuremera. Ndasaba Vince akuremera. Live, live kuri Yago TV show. Eh, akuremere kabisa. Muhe mikoro, muhe mikoro. Ngo wewe wigiye he? We are the dealer. Iti? Ngwe? Wewe wigiye yaka? No, did you direct primary school? Iki? Primary school. No laugh. Okay. Okay. Wewe wigiye hehe wowe? Yagwe ngo yigiye muri UTP. Kaminuza irangiriza UTP. Asia. Yewe ngewe yakamwana primary nayitangiriye mu mujyi wa Goma. Mhm. Aho bita Kituku. Mhm. Ni waratoka ndosho muri terima kituma nda ku masomo. Niho natangiriye primary school mu mujyi wa Goma. Hari hakurya. Secondaire yigira he? Ah, secondaire nabo nayize ko twase duhungira mu Rwanda. Ngeze mu wa gatandatu. Nose gukiri kuvuga ngo namwarize mufite ngo mwarangije ngo kumwabuza akazi.
ariko nyine nisobanura ntago nigeze ndangiza primaire kuko natsinzwe kizamini nuko bushaka kazi nasinzwe kizamini cya leta kubera icyo tsinzwe ntanjye mu kirashi ikirashi ndumva utazi ibyare byo nicyo uko dukomeza ntago ari gisudo neko wizi no se muri TikTok wize yute muri TikTok wagiye kwiga yute no muri Google ari muri TikTok amagambo yaravuzwe mwara yabonye ku ma video bagiye batwigana muri TikTok bakigana amajwi yacu arakanyize gusobanura mbabwira ati hariye navuze ngo iki bavuze byinshi se hariho bavuze ngingwe hariho bavuze ngo TikTok uriti wagwa akazi ka miliyoni ariko akaguteka kure kinzoga ni mani bwa bimbaje niho wigiye muri TikTok ubwo urimo kwiga so TikTok ni kugenda badusubira mu magambo ariko bagiye bashaka amagambo yabo niba uri umustari shakisha amagambo yawe pana kugenda wigana abandi so TikTok ndabiyamye full stop nosagiye nugenda oya nge na ndabyibuka navuze ati naguma mu kiganiro kikarinda kirangiye atongeye kugenda baramuremera idolari ariko ntiwibeke gatukagenda tamera nka wa muntu babwiye ati dore numara iminota 2 utavuga urabyumva turaguhira igare habura amasegonda 5 iminota 2 igwemo ahita avuga ati murama ni pombas biba birapfuye journalist yuwaka Ayima Asia ndagira ngo tubwire umumaro ndetse n'icyo bigiye kubamarira mbwe kuba mugiye gukina muri filime Superstar ikaba ishobora no kunyuzwa kuri Netflix. Ya ni by'agaciro ubundi dukora kugira ngo ibintu byacu byambuke imipaka bigira ahantu nyine tujye kuri international level kuko turi muri local bizi. Urumva izo ni connection icyambere ni connection. Urumva byo nyine kubona filime ishobora gucishwa ahantu nk'aho ngaho connection ishobora kubakora ni nyinshi kandi utubona ko n'ikintu wakoze burya nyine ufite imbaraga ikintu wakoze bituma nawe yakuri kundisturbing ibyo ni ibice kwikora papa lo bing yakora muri comedy n'icyo cyose papa Le gramme pas, bosse et yamboka. Ok, ça va. Ça va, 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 dukomeze dukomeze akazi dufite mu kanya gukomeza shooting ya nuko bimeze na amahirwe ni by'agaciro nibikunda nyagasana zabidufashe bicemo kuko ni connection nini cyane kandi tuzishimira cyane kuba tugeze ku indi ntambwe dutera umusaza zadufashe nyine bicemo hanyuma bi Superstar izakinwa mu ruhe rurimi ikinwe mu Kinyarwanda ifite subtitle y'Icyongereza bivuze ko nabantu batumva Ikinyarwanda bazajya bakurikirana yego ibyo ari byo byose byamaze kumvikana yaka sidorari uracyareremewe kandi wisi ugenda gusaba ntabwo ari gutegeka you are right yeah iyo mu Rwanda we have right dufite uburenganzira That is your right Google. To give money is your right. Okay. Shakwerik. Yaka. Wowe nago bisabira ni ngiye wagusabiye. Wowe humura ntugire ikibazo. Nago naje gusabiriza. Ndabizi ko utaje gusabiriza. Kandi ufite n'amafaranga yawe. Ariko sabe harayo yajyanye. Ayibwe nago ibaye muhaye. Byana kubabaje. Nago yarayanjye ari. Nose kugira ngo wibe si wasaba yibye mabuja nyine yibye nyirabuje gera ngo ndumujuro nge eh
reka twikomereze tunavaho ngaho hanyuma filme muravuga muti scene za nyuma zirafatwa uyu munsi zigiye gufatwa izarangira gutunganywa ryari kugira ngo abantu bayitegereze wende barangiye tutanya gukora ama trailer bazazibona mu kunwo kwa kane kwa gatanu filme zaba yarangiye abitsa gisige no kubona nyine usibye no kwishaka kuri iyo platform cyangwa wenda kuri Netflix niba aramuka bikunze afite channel yiwe azagishishaho n'izindi filme kuko afite izindi projet ashaka gusigara akora ya afite abandi bantu akeneye gusigara akora ibyo tuzagira tubamenyesha mu biganiro bikurikira kuko afite projet afite kandi n'abanyarwanda n'umwanya muri afite igihe kinini cyo gukora afite izindi projet kandi bazabatangariza na channel bizacaho Bes uzamara igihe kingana iki mu Rwanda? Ah bro hano 4 days. Imisi ni sigas asubira home. Aha ba fushaka before ikusubira aka toji bro like make sure ko sister avuze umva my brother. Yeah. Durave ababyeyi babiri urabafite ufite ababyeyi bombe. Yeah, yego. Ufite barumuna babe bangahe? Your brother banga afise four brothers excuse me and three sisters okay so mina fry sana ndishinye cyane kandi filme ya utuzakina neza cameraman hani Kigali dufata amashomeza cyane kandi byinshi mu nyamubireba muri leta z'umwe za Amerika Yeah. So ibyo dukora turabizi ntabwo ari gushakisha. Tuzakora akazi keza cyane. Vince tusoza rero. Muri cyo gihe ufite kuguma mu Rwanda hari abandi bakinyi uteganya kuba wakorana nabo batari yakana Asia? Ah bro gusabara hari gusinzi ko fise sinzi ko itani. Harabo twateguye bazakorana kuko urumva narabona connection ndamushakira warabo sigara bakorana kuko afite iminsi ni iminsi ne rero nago ajya mu bantu bose ahubwo nagaruka afite plan ko ari gukorana n'abatanzania n'abanyarwanda. Ariko yaguri gutinda wamubwiye kandi meramani imbere ya kamera. Urumva kandi ahagurutse urumva ikintu bimeze araza tuzahari filme tushaka gutegura izahurirwamo ni East Africa ariko nabivuga ndimo abatanzania abarundi abanyarwanda nabandi baturutse wabo ni filme ni projet ndashaka ko dukora n'ubutaha nagaruka nibyo bintu duteganya gukora ni projet nini cyane izahurirwamo ibyamamare byo muri Tanzania muri mu Rwanda no muri n'ibishoboka no muri Kenya dushaka gufata mu urumva rero ni dufite projet nini tushaka gukorana ireka twadurebewe ndiyo ko biri bugende izo connection zibona n'izindi asiga harutundi tuntu duke ashaka gusiga akoze yakeneye no kuzagira wende umuntu n'umwe afata mu Rwanda nkuko yafashaga Kacaman akeneye gushakisha undi munyempano umwe akazamumana cyangwa uraza kunuma kuri muri Amerika kuko nyine ntabwo ndahagera kandi hafi kugende uraza kuma abazungu nabirabura babanye gute aho ngaho Asia ko twumva ingufu nyinshi ugiye kuzishyira kuri ino filme yitwa Superstar kuko ubu ngubu namaze no kumva ko uri chief director wayo ntabwo bishobora gutuma Gatari nisubira inyuma ndetse na Boringo oya ntabwo bisubira inyuma ahubwo byose ni ikigaragara ko nyine dukora kandi tugashama imbaraga ntabwo arabizi we kenshi amvugisha ndi gukina urumva nari mfite projet filme nyine ndi gukora aho muri ukwezi urumva nakuryama nagusinzira nirwa muri ibingi mu kazi nyine urumva ntago ngo Boringo abayikurikirana na shajaka uri kundistabira cyane igi kiri ni cyo cyazo ufite abazungu n'abirabura babanye gutuje ujya kubibaza behind ukamubaze wabayarabiye nyine umubaze asimufite ngagira ukumbaye kandi uri umuturage wa Kansas Menya mereka kali mesti. Yakana agaruke hano tatwanje na interview kwa tujye mu kazi gahunda kuri zimeze abantu bakurikira filme za Asia nibajye kuri YouTube channel Asia Films barebeho Gatarina Shasha uyu munsi igomba kujaho yago now ufashe yaka mu bucucu ndakwice yakanugaruke hano nihore turangize umva yagoye ikibazo mbaje nawe kimvikana
Yego no. Oh ya reka turangize ikigano sha tujye mu kazi. Reka dusoze ikigano tujye mu kazi. Usko dufite gukora, mfite kugenda, mfite ibintu byinshi na mwanya dufite. Rero abantu mukurikirane filme zanje, mujye kuri Asia Films mukore subscribe muribe gatana cyashu uyu munsi iragiraho. Nzi ko twumvise ko abazungu bajya bashaka gusuzugura biraza. Ntuzajyeyo. Ntuzajyeyo. Nuko bimeze. Murakoze cyane. Na projet nshyashya tuzabamenyesha n'uyu ndabona ari guseka yibagiwe yaka leka nsabere Vince akuremere akantu gato yafite cyangwa ko yumva yakuremera cyangwa wenda ashaka no kukubwira wenda akaza nyuma y'ikigana ariko niba gahari niwo mwanya ugezwe kugira ngo turebe amaranga mutima ya yaka Vince jambo ni ryawe So for now, bro, of course, stretch your mood and mirror. To be civil, just to get a corner, like I say. Right now, cause bedtime, but after show, I'm the mirror too. Okay, yaka. Next week, we're going to have a competition with Big Boss. No. Mu kiganiro kindi that is promise so you promise me to kundemera so I'm going to wait in that take you okay ngageze cyane ndaje geleje so thank you so much not geleje thank you so much nah bro thank you man thank you. Yeah man yaka nawe wakoze cool this is your TV show subscribe comment and share cool nah bro